uyu munsi aho isi ibeshwaho n'amafaranga n'icyubahiro hafi ya twese tuvuga ko umurage ukomeye dukwiye kuraga abana bacu ari uburezi bwiza kubera ko nta mitungo myinshi dufite yo kuzaraga abana bacu kandi niyo twayigira tukayibaraga byabasaba ubumenyi bwo kwicunga buri munsi badusubiramo ku mutungo w'ingenzi wo kubaha ari uburezi n'uburere bwiza niyo mpamvu twirya tukimara ngo tubohereze mu mashuri meza ahenze cyane babigisha imibare kuvuga igishinwa n'icyongereza imitegekere y'isi amateka ya muntu ubugenge ubutabire n'ubundi bumenyi uko imyaka ishira tugenda tumanura imyaka dutangiriraho kubohereza ku ishuri uyu munsi ku myaka itatu igihe bataramenya n'amazina yabo tuba twabohereje ku ishuri bagatangira kubaho ubumenyi bw'ibanze uzabafasha kuba abantu bazima dutanguranwa n'ubwonko bwabo tugatangira kubapakiramo ibyo twifuza ko bazamenya bagana inzira y'ishuri kuva bakiri ibitamba mbuga bakazarinda bagira imyaka irenga 30 bakiga nta kindi kinyabuzima kibaho kigisha abana bacyo igihe kirekire nkatwe bitewe naho bagarukiye mu ishuri mu buzima bwose tubaha icyubahiro n'igitinyiro gitandukanye abatarageze kure muri ayo mashuri nibo bari munsi y'abandi bose kera ubuhinzi butaravumburwa abantu bose babeshwagaho n'umwuga umwe ubuhigi iryo shuri buri wese yigaga iyo yamaraga kugira imyaka yo gukora ubuhinzi bumaze kuvuka abantu bavumbuye ubucuruzi bavumbura ko hari n'ibindi bakeneye usibye gushaka ibyo kurya gusa kwiga guhiga ntabwo ari byo byonyine byari bigikenewe ahubwo batangiye no kwiga gukora ibindi uburezi mu cyongereza babwita education iri jambo education cyangwa education rikomoka ku kiratini ex bisobanura out of hanze ya cyangwa si cyahoze ukongeraho educare bisobanura to lead kuyobora cyangwa se guhikerekezo bivuze ko education bisobanuye to lead out of ijambo ry'ikilatini educare ryari rifite igisobanuro cyo gusohora umuntu mu gihe cy'ubwana nicyo gisobanuro cy'uburezi gukura umuntu mu bwana amateka y'uburezi ni nayo mateka y'iterambere n'ubusirimu bwose twagezeho nk'inyoko muntu imwe mu mpamvu habayeho uburezi ni ugusakaza mu bakiri bato indangagaciro z'umuco n'ubumenyi bizagirwa n'abantu bakuru bahazaza uburezi butangira bwari bufite intego yo kwigisha abakiri bato umuco no kubatoza imibereho ikwiye mu gihe kizaza mu Bugereki bwa kera n'ibyo kwiga byatangiriye nyuma yo guhimba inyandiko ni hagati y'ikinyejana cya gatanu n'icya kane mbere ya Yezu abana batozwaga kuzaba abaturage beza bakigishwa kuvugira mu ruhame ndetse bakigishwa n'amahame agenga abantu bakuru babereye igihugu gutanga amasomo ntabwo byari inshingano za leta abantu ku giti cyabo nibo bigishaga abana bakishyurwa bivuze ko atari abantu bose bashoboraga kwigondera uburezi uburezi bwatangiranye n'amafaranga y'ishuri abana bigaga n'abari bemerewe kuzagira uruhare muri demokarasi kubera ko demokarasi yavukiye muri iki gihugu muri Atene n'abana b'abahungu bo muri Atene abagaragu abanyamahanga n'abagore ntabwo bari bemerewe kwiga kubera ko ubumenyi bwatangwaga hano bwari bugamije guha abantu ubushobozi bwo kuzayobora abana b'abahungu kandi bigishwaga ibyo kugorora umubiri kugira ngo bazavemo abagabo bitangaza bakigishwa ubugeni n'ubuvanganzo muri Egiputa ya kera naho uburezi ntabwo bwari butandukanye cyane n'ubwo mu Bugereki abana bavuga ku babyeyi bo mu cyiciro cyo hasi bagombaga kwiga imyuga ya base umwana yagombaga kuzaba icyo se yari cyo ntabwo abangaba bajyaga ku ishuri abo mu cyiciro gikurikiyeho bo bajyaga ku ishuri bakiga imyuga itandukanye wongeyeho kwandika gusoma imibare abana bavuka mu miryango yo mu cyiciro kiruta ibindi byose nibo bigaga kugera kure mu masomo ukongeraho amasomo y'iyobokamana imibare ubumenyi bw'isanzure n'ubuvuzi ndabasuhuje nitwa Ismail Mwanafunzi mu myaka irenga 2005 ishize uburezi bwavuye kuri uru rwego none dore aho tugeze amasomo yikubye inshuro nyinshi cyane ibyo kuyakoresha biriyongera uburyo atangwamo burahinduka uyu munsi twiga bitabaye ngombwa kwa abarimu baduhagarara imbere
imibereho y'abatuye isi irahindagurika ku muvuduko munini ku buryo abantu barimo kwiga uyu munsi batazi niba ibyo barimo kwiga bizaba bikigezweho mu mwaka w'2050. Ibyo tugiye kuvuga byose muri iki kiganiro twabikuye mu gitabo 21 leçons pour le 21e siècle cya Yuval Noah Harari. Ni chapitre ya 19. Tubaye ikaze muri iki kiganiro tujye kubanamo na Cogebanque. Banki yazanye uburyo bunogeye buri wese, butekanye kandi bwihuse bwo gukoresha banki yawe. Ukoresha telefone yawe ugakanda akanyenyeri 555 urwego. Ushobora kohereza amafaranga, wagura umuriro, wareba amafaranga asigaye kuri konti yawe ndetse n'ibindi byinshi. Ibyiza ni ukugendana n'ibigezweho uhitamo gukoresha serivisi z'ikoranabuhanga za Cogebanque. Ukeneye ibindi bisobanuro waganisha miri kwegereye rya Cogebanque cyangwa ugahamagara 50 50. Ku musozo w'iki kiganiro tubafitiye ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Wari uzi ko kwita ku isuku y'ibiribwa n'iy'amazi yo kunywa ari ingenzi mu gukumira coronavirus? Ikaze. Ni gute tuzaba muri iyi si ihindagurika gutya, aho ibyo twigishijwe mu ishuri mu myaka ya kera bitakigezweho ndetse bimwe bitakinakenewe? Ni gute dukwiye kwitegura hazaza twebwe n'abana bacu mu gihe imibereho yacu idasiba kuzamo impinduka zikuraho ibyo twari twarigishijwe byose? Umwana warayavutse mu ijoro ryakeye cyangwa se urimo kuvuka kano kanya azaba afite imyaka 28 mu mwaka w'2050. Byose nibigenda neza azaba akiriho mu mwaka w'2100. Iki gihe azaba ari umuturage mwiza ushaje wo mu kinyejana cya 2022. Ni iki tugomba kwigisha uyu mwana kizamufasha kwibeshaho no kugira umumaro mu muryango mugari wo mu 2050 cyangwa mu kinyejana cya 2022? Hakeneye ubuhe bwoko bw'ubumenyi kugira ngo azabone akazi, azasobanukirwe ibibera ku isi, azanashobore kubana n'abandi muri ubu buzima? Nta muntu n'umuzi ku isi zabimeze ejo bundi mu mwaka w'2050. Mu 2019 mu ntangiro nta muntu wari uzi ko bishoboka kwiga hakoreshejwe ikoranabuhanga umwarimu n'umunyeshuri batari mu cyumba kimwe kandi bari mu gihugu kimwe. Nta wari uzi ko ubuzima bushobora guhinduka aho ibintu byinshi bikorwa abantu bategeranye kandi bigashoboka. Mu minsi mike ishize mu Rwanda hashyizweho iteka ryemerera umukozi wa leta kuba yakorera akazi mu rugo bitabaye ngombwa ko ajya ku biro cyangwa se ahandi asanzwe agakorera. Mu myaka 10 ishize ntabwo ari abantu benshi batekerezaga ko hazabaho impinduka ziri kuri uru rwego. Iteka riteganya ko umukozi akorera akazi mu biro ahasanzwe akorera, ariko ashobora no kuba yakorera n'ahandi, haba mu rugo se cyangwa ahandi hantu, ariko akondisiyo ke akomeza gutanga umusaruro. Iyo flexibility rero yajemo kugira ngo dushingiye kuri experience twagize, ariko urwego nanone mbere yuko rutanga cyangwa se rwemerera umukozi kuba yakorera ahatari muri office se cyangwa se ahandi asanzwe akorera akazi, niho agomba kubanza kugenzurwa imiterere ya service atanga. Ese service umukozi atanga zimeze gute? Ese ashaka kuzitanga atari ahasanzwe akorera agatanga umusaruro? Ibi bikwiye kubanza kugenzurwa. Ndetse ikindi nakwemphasizing aho nuko umukozi agomba kuba ari available igihe cyo cyose akenewe n'umuhaseri n'uwataha service cyangwa se n'urwego akorera umuyobozi wiwe akamubona, ndetse no gutanga umusaruro. Ntabwo bivuze ngo niba wemerewe gukorera mu rugo biraba amasaha yo kujya muri gahunda zawe, ni amasaha umukozi aba akwiye kudedicatinga cyangwa se guharira ibijyanye n'akazi kuko aba ari amasaha y'akazi. Ni umuyobozi ushinzwe ishami ry'amategeko muri Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo bwana Fabien Mberabagabo. Ibibazo byo kumenya uko isi y'ejo hazaza izabimeze ni ibibazo n'uyu munsi bidafite ibisubizo. Birumvikana no kuva na kera abantu ntabwo bigeze bagira ubushobozi bwo guteganya uko ejo hazaza hazaba hameze ngo babimenye neza ntacyo bibeshyeho, ariko uyu munsi bigoye ku rwego rutari rwarigeze kubaho mbere. Kuva ikoranabuhanga ryakwinjira mu mibereho yacu uko yakabaye, nta kintu na kimwe wakwizera ko kitazahinduka kugera no kubyo twizeraga ko bizahoraho iteka ryose. Mu myaka 1000 ishize, ubwo ni ukuvuga mu mwaka w'2022, hari ibintu byinshi by'ahazaza abantu batari bazi
ariko nibura bari bazi neza ko amahame y'ingenzi agenga imibereho y'abantu atazigera hinduka cyangwa azahinduka bitinze. Yuza kuba utuye mu Bushinwa bwo mu 2022 wari kubizi ko bishoboka ko mu 2050 ubwami bushobora kuzahinduka, ko ibyorezo bishobora kuzatera bigahitana ubuzima bw'ibihumbi by'abantu, ko abaturage benshi bazaba bagikora imirimo y'amaboko, ko abatware bazaba bagikeneye rubanda rwo kwifashisha mu gisirikare n'indi mirimo, ko abagore bazaba bagifite uburenganzira buri munsi y'ubw'abagabo, ko icyizere cy'ubuzima kizaba kikiri imyaka 40 kandi ko umubiri w'umuntu uzaba ukimeze nk'uko wari umeze mu 2022 hani mu myaka 1000 ishize. Ibi byose twavugaga ntabwo ushobora kubivuga uyu munsi. Nta muntu uzi uko ubuzima uzaba umeze mu 2050. Ntabwo tuzi niba imibiri yacu izaba igiteye uko iteye uyu munsi. Ntabwo tuzi niba icyizere cyacu cy'ubuzima kizaba kikiri imyaka turiho uyu munsi. Ushobora gusanga ikoranabuhanga n'ubuvuzi bugezweho bizaba byarahinduye imiterere n'imikorere y'imibiri yacu. Ntabwo tuzi niba imirimo turimo kwigira uyu munsi icyo gihe itazabikorwa n'imashini. Ntabwo tuzi niba akazi kazaba kagitangwa uko gatangwa uyu munsi. Mu Bushinwa bwo mu 2022 ababyeyi b'abakene bigishaga abana babo guhinga umuceri no gutunganya ubudodo bwo kudoda imyambaro. Abakire bigishaga abana b'abahungu babo gusoma amahame ya Confucius, kwandika no kurwanira ku ndogobe. Abakobwa babo babigishaga kuzaba abagore beza batinya abagabo babo kandi bemera kuburizamo uburenganzira bwabo imbere y'abagabo babo. Ibi babyigishwaga mu 2022 ariko byari bikigezweho mu 2050. Uyu munsi ntabwo tuzi uko Ubushinwa cyangwa se ibindi bice by'isi bizaba bimeze mu mwaka w'2050. Ushobora gusanga iby'abana bacu barimo kwiga uyu munsi nta mumaro bizaba bigifite mu 2050. Uyu munsi amashuri menshi ashyira imbere guha abana ubushobozi bwo kwishakira amakuru. Ibi byari bifite agaciro gakomeye mu myaka yashize kubera ko kubona amakuru byari ikibazo. Mu mwaka w'1800 umuturage wo mu mujyi muto wo muri Mexique ntabwo yashoboraga kumenya ibintu byinshi kubibera ku isi. Nta radio yariho, nta televiziyo, nta kinyamakuru, nta somero rusange. N'inyandiko nke zo gusoma zabonekaga zabaga zivuga ku iyobokamana gusa, kubera ko hari inyandiko ubwami butemeraga ko abaturage basoma. Ibi ni nako byari bimeze mu Burusiya, mu Buhindi, muri Turukiye cyangwa se mu Bushinwa. Kwigisha umwana kwandika no gusoma icyarimwe namushyiramo ubumenyi bw'isi, amateka n'ibinyabuzima byaje ari iterambere rikomeye mu birebana n'uburezi. Uyu munsi mu kinyejana cya 2021 dufite amakuru tudashobora kubona icyo tumaza naho tuyabika kubera ubwinshi bwayo. Nuwakenera kudukumira kuri amwe muri ayo makuru ntabwo byamworohera. Umuntu usanzwe nkanjye nawe utunze smartphone utuye mu ntari yariyo yose ku isi, niyo yakoresha igihe cyose asigaje kubaho kuri iyi si asoma Wikipedia, ntabwo yazava ku isi arangije page zose zigize ngo narebe ibiganiro mbwirwa ruhame byuzuye kuri internet, ngo nakurikira amasomo y'ubuntu atangirwa kuri internet arimo yigisha guteka, ubukungu n'ibindi. Abaturage bo ku isi hafi ya bose bafite ubushobozi bwo kumenya ko Ubushinwa bwarunze intwaro ku mupaka wa Taiwan, ko Burusiya bwarashe muri Mariupol, cyangwa ko urubura rukomeje gushonga ku mpera y'isi. Hari amakuru menshi aturuka ahantu hose arimo navuguruzanya ku buryo binagoye kumenya yo kwizera. Ku isi imeze gutya, guha umunyeshuri amakuru menshi bitekerezwa ko ari cyo kintu cya nyuma umwarimu yakabaye akora. Amakuru barayafite menshi cyane. Bitekerezwa ko igikenewe ahubwo ari ukubaha ubushobozi bwo gushyira mu gaciro, bwo gutandukanya igifite akamaro n'ibidafite akamaro. Byose birihuta, nta gihe gihari cyo gukora ibyari byo byose. Ibyemezo abatuye isi bazafata mu binyacumi by'imyaka igiye kuza nibyo bizagena ahazaza h'ubuzima kuri iyi si. Igisekuru gituye isi uyu munsi nikibura ubushobozi bwo kureba isi mu bunini bwayo ngo hubakwe imyumvire y'uko buri wese yagira icyo akora mu mibereho yayo, ahazaza hayo ubwaho hazishushanya ntawe bigize mu ruhare. Usibye guha abanyeshuri amakuru menshi, amashuri menshi yo ku isi aha agaciro guhiganisha abanyeshuri mu birebana n'ubumenyi.
gukemura cyangwa gukora za equation cyangwa amahurizo y'ubwoko butandukanye, kwandika za code mu rurimi rwa mudasobwa C++, kugaragaza ibinyabutabire bigize ikintu runaka cyangwa kuganira mu Gishinwa. Nyamara kuko tutazi ibizaba bikenewe ku isi mu mwaka w'2050, ntabwo tuzi mu by'ukuri ibizaba bikenewe ku isoko ry'umurimo ngo ari byo twiga tunigisha abana bacu uyu munsi. Dushobora kuba turimo kwigisha abana bacu kubaka gahunda za mudasobwa hakoreshejwe ururimi rwazo rwa C++, ukazasanga mu 2050 hazaba hari gahunda ya mudasobwa y'igitangaza izaba yubaka izindi gahunda za mudasobwa aho kugira ngo bikorwe n'abantu. Dushobora kuba turimo kwigisha abana bacu kuvuga Igishinwa, kandi mu 2050 hazaba hari gahunda ya mudasobwa izagisemura Igishinwa n'izindi ndimi z'amahanga ku buryo uzajya woroherwa no kuganira n'Umushinwa udategwa, kandi mu by'ukuri ijambo ry'Igishinwa uzi kuvuga ryonyine ari niao. Abantu bize mu myaka yashize bashyize ingufu nyinshi mu byitwa calcul mental cyangwa se gukora no kubara imibare mu mutwe, badatekereza ko hari igiye ku isi buri wese azaba afite telefone igendanwa irimo akamashini gakora imibare ku buryo nta uzongera kwivuna akora imibare yo guteranya, gukuba, kugabanya no gukuramo mu mutwe. Abantu bize mu myaka ya kera bigaga kwandika n'ikaramu, batozwa kunoza umukono ku buryo ibyo yandika byose bisomwa na buri wese bitamugoye. Ntabwo bari barigeze batekereza ko agaciro ko kwandikisha ikaramu kazagenda kagabanuka kugera aho kenda gushiraho aho inyandiko zose zizajya zandikishwa mudasobwa, wakwandikisha ikaramu bakakubwira ko nta gaciro bifite. Hari abantu bize amasomo y'ubwubatsi, ubwarimu cyangwa se ubuganga mu gihe cy'imyacumi by'imyaka, batazi ko mu 2020 imbuga nkoranyambaga zizabyara imirimo mishya yo gutangaza amakuru no kwamamaza ihemba neza kurusha abaganga n'abarimu n'abubatsi bafite ubumenyi bwuzuye imitwe bize mu binyacumi by'imyaka. Ntabwo mu by'ukuri tuzi iby'isi y'ejo hazaza izabikeneye. Niki mu by'ukuri dukwiye kwigisha abana bacu uyu munsi? Hari impuguke nyinshi mu birebana n'uburezi zemeza ko amashuri yari akwiye gutangira kwigisha agendeye ku byo bita 4C: pensée critique, communication, collaboration na créativité. Ni ukuvuga ko abanyeshuri bakwiye kwigishwa gusesengura amakuru babona, gutumanaho bikwiye, gukorera hamwe no guhanga ibishya. Icy'ingenzi, bakwiye kwigishwa uko bazajya binjira mu mpinduka n'uko bazajya bazibamo, bakigishwa no kurinda ubuzima bwabo bwo mu mutwe mu bihe bidasanzwe kubera ko nibyo twiberamo. Kugira ngo uzabashe kubaho neza mu isi yo mu mwaka w'2050, ntabwo ikizakenerwa gusa ari uguhimba ibitekerezo bishya, ahubwo mbere ya byose ikizakenerwa kurusha ibindi ni ukwiga guhinduka wowe ubwawe kandi mu buryo buhoraho. Impinduka ntabwo zizasiba kutugwa hejuru. Hamwe n'umuvuduko w'impinduka zibaho uyu munsi, ubukungu ndetse n'igisobanuro cy'inyoko muntu ubwabyo bifite amahirwe menshi yo guhinduka. Nibyo, impinduka ntagiye zitabayeho, ariko izirimo kuba uyu munsi zo nta zindi zisa nazo zabayeho. Mu 1948, mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi, amamiliyoni y'abantu bavaga mu byaro by'iwabo bagasiga amasambu n'amatungo yabo bakajya mu mijyi gushaka akazi ko gukora mu nganda. Izi nizo mpinduka zabagaho. Ntabwo byashobokaga ko muri icyo gihe abantu uzababona barahinduye igitsina ngo ari umugore ahinduka umugabo, wari umugabo ahinduka umugore, cyangwa ngo biyongeresheho icyumviro cya gatandatu. Ikindi kandi, uwabonaga akazi mu ruganda rukora imyenda yabaga yizeye ko ako kazi azakagumana kugeza apfuye. Uyu munsi ninde ufite akazi afite icyizere cyo kumarana imyaka 20? Mu 2048, amamiliyoni y'abantu bashobora kuzimuka bakava mu mijyi batuyemo bakajya mu ikoranabuhanga bagasa naho ariho batuye, bagasa n'abahagaritse kuba muri ubu buzima bwacu tubamo, bakaba bafite ibitsina bihitiyemo, gabo, gore, cyangwa bagahitamo kutagira igitsina icyo ari cyo cyose muri bino narimvuze. Ikindi kandi, ibirebana no kugira ibyumviro, abantu bashobora kwiteresha ibyumviro birenze ibyo dufite mu buryo karemano kubera ko bashobora kwinjiza mu mibiri yabo utwuma dutuma bakora nk'imashini aho gukora nk'abantu b'inyama n'amaraso. Niba babona akazi, bazaba bafite ibyago byinshi byo kugatakaza mu gihe kitarenze imyaka 10 kubera ko hazaba haraje imashini zikora neza kubarusha. Nta muntu n'umwe uzi ubwoko bw'impinduka zizaba mu mibereho yacu mu myaka igiye kuza. Kuva twamenya ubu buzima, tubuzi bugabanijemo ibice bibiri byuzuzanya.
igice cyo kwiga no kwimenyereza ubuzima gikurikirwa n'igice cyo gukora. Mu gice cya mbere cyo kwiga no kwimenyereza ubuzima, wahawe amakuru yose ku mibereho, uhabwa ubumenyi bukwere kuko isi iteye n'uko ibayeho, bigufasha kubaka ibikuranga bikugira uri uyu munsi. Nubwo ku myaka icumi iwanyu baba baragukuye mu ishuri bakakohereza kurinda umuceri no kubagara, igikorwa cy'ingenzi wakoraga icyo gihe kuri iyo myaka icumi kwari ukwiga kurinda umuceri, ukamenya uko wera, uko bawukiza ibisambo n'ukugurishwa, n'ukwiga n'ubundi. Mu gice cya kabiri cy'ubuzima bwawe wishingikirije ubumenyi wungutse cya gihe ukiri mutoya, maze ubasha kubaho muri ubu buzima, ubana n'abandi, ubasha kubaka ubuzima, utanga umusanzu mu muryango mugari n'imibereho yawo. Birumvikana ku myaka 50 zawe gikomeje kunguka ubumenyi bushya ku muceri, ku bucuruzi bwawo no gukemura amakimbirane ku butaka, ariko bizaba ari ubumenyi buke cyane ugereranije n'ibyo wize ku myaka y'ubuto. Muri iki kinyejana cya 2021, umuvuduko w'impinduka ku mibereho ndetse no kwiyongera kw'igihe cyo kubaho byatumye ubu buryo nari mvuze bwo kwiga butakaza agaciro. Izi mpinduka zishobora kuzateza ibibazo bikomeye byo mu mutwe ku bantu benshi, kubera ko impinduka buri gihe zihungabanya imitekerereze. Hari imyaka abantu barenga bakaba batagikunda impinduka. Ku myaka 15 y'amavuko, ubuzima bwawe bwose buba bugizwe n'impinduka. Umubiri ubukura buri munsi, ibitekerezo byawe bihindagurika, imibanire n'abantu yaguka. Ibi byose biba ari bishya. Umuntu abasa n'urimo kwirema. Benshi mu ngimbi n'abangavu batinyiza impinduka, ariko ni impinduka nziza cyane. Kuri iyi myaka isi yose ibiri imbere yawe, ugifite uburenganzira bwo kuyikoresha icyo ushaka. Ku myaka 50 ngo nta mpinduka ubu gishaka. Abenshi kuri iyi myaka baba barahagaritse ibyo gushaka kwigarurira isi. Ibyo byose murimo nabinyuzemo, ibyo narabikoze, iriya myenda narayambaye. Iki gihe uba wishakira umutuzo no kuguma aho wageze kurusha kwiruka ku mpinduka. Uba warashoye byinshi mu bumenyi bwawe, mu mwuga wawe no mu bindi, ku buryo nta bushake na buke uba ugifite bwo kongera gutangira bushya. Uko wakoze cyane ugamije kugira icyo wubaka, niko bikugora kurekura ibyo wubatse ngo ubisimbuze ibishya. Hadutse imashini nshya ifasha abantu gukora amara. Njye mara nzizi mu mutwe. Hadutse ubwoko bushya bw'indirimbo, ni nziza, ariko izacu zo mu myaka ya za 70 zari nziza cyane, ni nazo nzakomeza kwiyumvira. Nubwo ubwonko bw'umuntu mukuru bushobora guhindagurika, ariko ntabwo buhinduka ku rwego ubw'ingimbi n'abangavu bushobora guhindukaho. Ikibazo nuko muri iki kinyejana twese dutegetswe guhinduka kugira ngo dushobore kubaho. Nugerageza kwizirika ku mikorere ya kera, imyumvire ya kera, cyangwa se akazi ka kera, ushobora kuzisanga isi yaragusize, kandi ubuzima bwose bwubakiye kuri izi mpinduka. Uyu munsi ntabwo wavuga ko udashaka gutunga telefone igendanwa ngo kuko kuyikoresha bigoye, ngo kandi kubera ko ibivugirwaho byose bitabariye.